mwiriwe mumeze mute twebwe tumeze neza twongeye turagaruka turi kumwe na Emerine kwa turi kumwe na Oda Tacos Odette and Odile muri no minsi rero turi kuba turi gukora turi bane ariko twari twaraje turi ba tanu. Nadine yagiye ku ishuri azagaruka. Mbo uyu munsi rero twaje kuvuga ku kintu kijyanye n'umuco. Umuco turagira ngo dukore n'akantu kameze nka debate kavuga ngo ese ibyahambere n'ibyubu ngubu mbese twabisanisha dute. Irasa hari cyahindutse bimeze bite ese ibyahindutse ni byiza cyangwa ni bibi wodayi mbese ni woda urabibona uke mutubwire mwebwe muraturuta cha hari byahe ni debate ngewe nawe turagize turavuga ku byo ushaka kunyiyomekaho wowe unyiyomekeho tuvuga ku byo ziye turavuga batagira ngo dashaje udushuje akabyici cyane gira ngo dushuje dushuje yawe njye mfite 12 yego mwana mfite umunani mbese urumva inatari ibaza umuntu ngo wa mwana duna nashinyo mu gahanga byo hambere tureka wenda kuvuga kera abantu bataza kumva yo kera hari muri 59 kandi nabwo wari wakavuka na data ahubwo mu gihe cyacu nje mu gihe cyacu tukiri abana nje mbona ibihe byashize ari byo byari byiza ari byo byari biryoshye none impamvu mvuga ngo ibihe byashize nibyo byari biryoshye wasangaga nyine mu bihe byashize wasangaga abantu bafite urukundo basurana ugasanga nyine famiye runaka yaje gusura famiye indi runaka bahanye inka mwafashe famiye yo mwafashe nyine wenda tuvuge famiye yacu na famiye ya Odette na famiye ya runaka tujye gusura famiye runaka nyine ugasanga ni abantu bafite urukundo ariko uyu munsi buri wese acunga kazamuke akimenya nyine wenda rekashoramo nk'ababikoraho debate oya reka banze arangize none natwe turabivugaho nkatwe tukwemera ko ibyuba ari byo bigize mureke abanze agire abanze arangize point nyine urugero nkatwe iwacu gye nabonaga tukira abana mu rugo hahoraga abana urujya ari urujya n'uruzi twabatijwe ugasanga nyine mu rugo abantu buzuye ugasanga abana barishimye ugasanga abana bo kwa tante bo kwa oncle bo kwa ako muri vacances atari kuvuga ngo ni no mu birori nyine ugasanga abantu nyine ukabona nyine abantu bafitanye urukundo ariko uyu munsi mbamba na shkwi hari n'abantu mushaka kumara imyaka ibiri ngo ni umukuze wawe ni umukuzine wawe mutarabona erega ibya kera ari sawa ari byo sawa erega nagaruka urukundo rwashize ahubwo lane zabaye nyeye ubu ngubu urebye nka kera umuntu yakoreraga amafaranga ndetse no mu buryo bwihuse atari nk'ubu ngubu biza bigoranye amafaranga akaba ari budepanse urukundo ntago ari urukundo ntago ari amafaranga nyine ntago ari amafaranga ariko sitikiza kumurebaza ko bazaga se naki bafite nyine bazanye ibintu ubwo yaza akuzaniye ariko hose ntabwo ari ugutega
Ntabwo ariyo, ntabwo bizasaba iyo tike. Hari abaturanye, hari abavandimwe batuye hafi bisaba kufata urugendo. Nase umuntu naza kugusura, umuntu naza kugusura nta kintu akuzani uzamugaye. Erega abantu twarahindutse nanone. Nyine kubera yuko ari uwa kera reka mbivuguko. Cyangwa se ari kuvuga ati ngiye kwa musaza wanje. Ubuse koko ndagenda nta kintu kandi mu buryo kuri nawe nacyo afite. Ntabwo ari kukikwima nacyo afite. Kera nyina hari nk'igihe abana bazaga tuvuge wenda nk'abana ba Oda ba Odete bose bakaza nko mu rugo none ubu kera umuntu asigaye afata inzu akayikoramo twin one kugira ngo abone amafaranga ibyumba bikagabanuka ahandi bakahakura ngo kubona aho basira nicyo cya kibazo rero uzasanga tuvuga nk'urugero abana wenda reka ndeke kuvuga nk'abana bawe ba hafi kuko wenda abavandimwe gutya bavuka na gutya bo baba bagize ariko nk'umukuze wanjye nk'umwana w'umukuze wanjye cyangwa se w'umukuzine gutya akazahura n'uwanjye ugasanga ntibaziranye hakabaho n'ikibazo cyo kuvuga wenda ugasanga bisanzurane hose oya na kwisanzura nabo bazamenyanira ya minsi mutasi bazamenyanira ego cyangwa ubereka amafoto yemwereka ngo do uyu ni urukundo oya nega no kuba tubivuga nako byacetse burundu gace kabaho ahubwo wenda nuko tutabikora cyane nk'ibyashize ariko nina nago wabuga ngo nibize umugani umunyarwanda yaciye aravuga ngo ngo akapfunika abagarira ubucuti na karenge ubwo se ako karenge nutakajyanayo ako karenge rero kubu nabo bana mwavuga karenge bahu rero wa telefone wa mwana sakavugana na wa mwana wawe kuri video call hehe hose ndakurahiye ngenja mbibona wenda hari nk'amafete twahuriye mugasanga nuwo mubyara wawe direct atari no kuvuga ngo umwana wanje n'umwana w'uwo mubyara wanje ukaba wumva wabuze byo mwaganira kuri iki ni muhorana ngo umenye hari nibyo uzatinya kumubaza uvuga uti se ndamubaza ngo kanaka ngo wende umwana wageze mu wakangahe kandi nagakwiye kuba mbizi yego ariko rero reka ufata telefone umuvugishe depense z'ubu zabaye nyinshi urebye nk'ubu kuntu umuntu aharara anniversaire ukumvurira ikoresha nk'ikirori kitabaho kera nibyabagaho kandi no kubaga bibaho naga ari bibi ni ibintu byo kwishimira kunyine koko wongeye ukongera ukabaho niko nabivuga urumva ibintu byo gusohoka nago bya amarestora ataraba menshi yo kuvuga muri weekend ubu umuntu aravuga ati giye gufata wenda n'umuntu wajye dusohoke tujye kwishimana nyine iyo memoire zize ibyo nabyo urumva ni ikindi kintu cyiza naho nyine ibyo bya kera byanyu uwo mwanya uwo muri weekend zahuye ukuntu biba biryoshye biryoshye mwasuranye famiye kandi nanone babashikariza ko gusohoka nyine ugasohokana wenda nk'urugero nari nanze n'uwo mwashakanye mukaganira ari nabyo ari byiza nasumbo urumva famiye rega n'ubundi mwamuziranye hari n'ukuntu yagutse famiye depense z'iki gihe my friend ziragoranye ushobora gupangira ugasanga ziragoranye kandi ziranakenewe kandi niwe ushaka guhamagara abo bantu wabara ayo mafaranga rero niyo mpamvu rero ibyo bya kera bitakunda hari akantu njye kera nakundaga ndega n'akazi nako karagoranye nase uzavuga ngo wowe wari uvuze ngo utubari resitora zabaye nyinshi urumva ngo kuba bafata abantu ngo mukajya gusura byose byo kujya gusohokana mu kabari kandi ufite urugo ibyo ngibyo ni ibiki ni ibiki kera nyine mwakumvaga mu rugo mu gatekaho hanze nawe
ukawumva uragura ruhuka mu mutwe uruva mu rugo warahahaze amafiriti n'ibirayi n'umuceri n'inyama utetsera mu rugo uhorabye ubushteneye kumva guyo muri restaurant uruva reka mbabwire ko byamera kose ibintu bya kera oya ndabyabwire ndakambabwirega kijyanye wenda no kuburere sibyo ngende umubyeyi narabyaye nawo da nawo dirafite umwana wenda waracyari muto narabibona neza urumva kera umva habaga utuntu twinshi ngende ukuntu hano mu rugo tuvuge n'urugero ku kantu gatoya cyane hari intebe papa yicaragamo hari intebe umubyeyi nyine mukuru umupapa mu rugo yicaragamo abana bakaba bazi ngo iyi ntebe ni ya papa sibye wenda n'ubu ngubu haraho nabonye hakeya biba iyi ntebe ni ya dadi nta wundi muntu ujye yicaramo urumva bya dadi n'ibyubu no hari n'ikindi wenda imyenda kumva imyenda ntiwayivanga tuvuge imyenda yacu kuyivanga ni yababyeyi ukumva nyine harimo nka kintu cyagasuzuguru kuno nibyo rero nkompara n'ibyubu abakozi dutunga mu rugo nyine ubwo nabo twabita nkabu hari ukuntu afata byose n'iby'imikara n'iby'ibiki byose bya papa w'abana n'iby'aba byose akavangavanga kubera iki cya kinyabupfura wenda niyakize ko natwe ntabwo twabikuraga hehe na twabikuraga ku babyeyi tukumva yuko ikintu cy'umukuru cy'umuntu mukuru ari icyo kubaho umuntu yakubwira ngo ndavuze ngo aya masaha mujye muba muri mu rugo icyo kintu kikubahirizwa akavuga rimwe cyangwa umubyeyi mwaba mwagize abashyitsi akakwicira ijisho ukamenya icyo avuze umwana w'ubu ushobora kumwicira ijisho agahita avuga akagusobanuza nyine akaba agize uzaceceka mu bashyitsi se mwatwe ukuntu mwatubangamiraga nk'inyunguti cyangwa inkonji ngabire na kodire cyangwa oda bankubitaga ngo nashukuye kubera iki ngo ndikureba ibiryo ngo ubwo nashukuye kandi mu by'ukuri wenda sindiro kubitekereza ariko nyine ukumva ako kantu bakakuremyemo ko kuvuga ngo kandi mu by'ukuri uyu ngubu arivugira akaza mu gikoni akababwira ndashonje mukamujabure ariko oya ndavuga mwagize abashyitsi kandi atari no kuvuga sinari umwana se ariko icyo nanone wenda cyo kuvuga ngo bagize ngo abashyitsi ngo yaje gushukura ubu nibyo sawa byo kwivugira bafite ukuntu mbese nyina cyangwa se mama we yabimutuje mwese uhari umubyeyi utoza umwana ngo abashyitsi nibazajya baza ujye ugenda ahubwo nguko kumukubita ngo washukuye nibyo bituma nashukura umwana usange abantu bakuru barimo baraganira nako karimo karavuga ibyo ntabwo twabyitwaga gushyanuka abantu barimo bariganirira ntazi n'amerekezo y'ibyo barimo baravuga ariko ugasanga twavuga ahanini yuko gituruka ku babyeyi niba umwana aje mu isaro hari abantu bakuru ipfa kumucyaha nka kera twari tuzi yuko gusuhuza umuntu ari ukugira gutya wafashe gutya na kandi none umwana ariko biterwa na gacense ku musaza ibindi byaje muri korona n'ibyo bita niba ngo ni umukecuru akaza ngo oya nagari n'usari hari akantu mu minsi yashize ubwo nyine ndi kurinda kuvuga kera nyine kugira ngo abantu batagira ngo ni muri za 1000 ego hari akantu kera kabagaho twega nyine ubwo ndavuga nko kuri famiye yacu njye kajyaga kandi ryohera n'ubu ngubu ndabyuka nkavuga ati kubera iki ibintu byahindutse gutya kwera kuri noheli le 25 nyine kuri noheli twajyaga baba famiye yo kwa papa abavandimwe be
ubwo aba onkle nyine n'abadamu babo tante n'abana babo n'iki byose bagafata imodoka tukajya kwa nyogokuru bakadutekera tukarya tugasabana nyine n'abakuzine nyine tugasabana nk'umuryango n'inshuti z'umuryango nazo bakazitumira tukagenda nyine ugasanga biraryoshye ariko kuri uyu munsi cera byo mu minsi ya hambere byari byiza byiza ibyahambere rega none kubera iki ubu aba mama benshi basigaye bumva aribo wari bwo bahagurukiye kuba independent ubu ngubu mu cera kubera iki batabihagurukiraga nyine mu minsi muri nka generation yacu mu gihe yarakubwira ati ndibesha nsanga wavuya umbone oya ariko ibyo ni bibi ni nabyo byatumye dukura twitinya cyo waruvuze ngo kuki ababyeyi bose bumva bashaka kuba independent aba mama urumva ibyo hashize nago dari cyane nk'ubu ngubu sigaye ndashaka kwibeshaho ndashaka yabaga mu rugo isi igenda yiyevura iwayo ugasanga yego platform zabaye nyinshi bagenda biga yego kugira ku bandi bamama none urumva atari byiza none urumva atari byiza se kuba umugore yaravuye hasi akagira yaratinyutse zino social media zino platform zose ziriho ntabwo kera zabagaho nago zabagaho nyine ni nayo mpamvu ndi kukubwira ni kera kubera iki nyine wenda tuvuge abagore cyangwa se igitsina gore cya kera kitahagurukiraga ibintu byo kuvuga ngo ndashaka kwigira ariko se nyamara ubungubu wibonye aka kanya umuco koko twarawishe cyangwa niterambere none ntabwo navuga ko ari iterambere ubundi umugore ubundi uko byakagombye wenda nuko kuri ubu ngubu nuko abantu birengagije inshingano zabo ubwo ndavuga ku bagabo nuko birengagije inshingano zabo ariko ubundi umugore ni uwo mu rugo ntabwo ari uwo mu rugo suku byirengagiza ahubwo nabo ubuzima bwarabakakaranye nagari uwo mu rugo umugore nagari uwo mu rugo none se oda amashuri wize wayize ngo diplome na zanuza zose na za digiri wagiye ubona ngo uzicarane mu rugo none kubera iki wize iyo wicara ukavuga ati ngiye kwihugurira ibintu byo kurera abana ibintu byo gusasa ariko ibyo ngibyo ni karemano ku mugore ni karemano none ishuri turigira ubaye utazi guteka nibyo kwicarana mu rugo nyine amashuri se nyine amazi nayo kwicarana mu rugo turiga kugira ngo tugire ubwo bumenyi none nutava mu rugo ngo ubusangize abo bandi ubwo bumenyi ubushyamirenge urubyaro rwanjye urubyaro rwawe se rwoye ubwo rero ntuzongere kuba gutuma bajya ku ishuri ubicarane mu rugo ubigishe oya njye ntabwo nize education njye ntabwo nize education none oya basanga uwize education akabigisha nyine ibyo agomba kubigisha none yaza mu rugo nanjye nkongera ku byo mwarimu we yamwigishije bikurikije n'uburezi nyine nanjye ibyo ngibyo n'uwagiye gukora hari araza mu rugo akamubazazana amahomework baguhaye akayamuha akamusobanurira bikarangira ariko yahagurutse yavuye mu rugo erega impamvu namwe musigaye mugira ntabwo ari uko wenda ari ukugira ni uko nyine uba ubona wa muntu ugusiporuta nawe biri kumugora ari gukora ahantu h'abantu benshi kandi nawe wagahagurutse ukagiruka ugakora mukunganirana niyo mpamvu by'ubu rero bisigaye ari byiza ngo kera wenda n'umugore bari bafite munsi y'urugo akajya guhinga akagira nyine umurima ahingamo utwo dushyimbo twa kera akaza agashyira njyewe kuva aho nabereye iwacu ntitwigeze ni muri amverope genze amata yo ku igare sinziko iwacu bari bafite intuza kandi n'ubundi twabagaho turi kuvuga en general gute ndi kuvuga nyine mu bihe bya hashize
Je iwacu ntibi njye nakuze mbona iwacu na musiru. Ni ibintu byo kuvuga ngo ni ibintu bandi byose baha nta ntuza nta. Ariko wibuke yuko nubwo ari mu bihe byashize nabwo mama wawe yicaraga mu rugo yaragendaga gashakishanya n'iki n'umusaza bagahuriza hamwe wabonye kibiri wabonye igihumbi bakagihuriza hamwe bagahaha ubugari n'ubunyobwa bakagaburira abana ubundi ibintu bya kera mva impamvu tubiri kubidefenda ko atari byiza nk'ubu hari ikintu n'agari byose hari bibi hari n'ibyiza hari ibintu ababyeyi bacu batwubatsemo byo kuvuga ati wenda se nyine nk'ibyo byo kugufungirana mu rugo ugasohoka wenda wagiye guhura n'izo famiye se nabwo kandi cyangwa se wenda kibico navuga cyakera kandi n'ubu kibaye cyiza cyahoraho ni ibintu byo kuvuga nk'umwana aragiye ajyaje saa kumi n'ebyiri saa moya atarata ibyo byo wenda debate irangiye ibyo byose nabishyigikira ariko nanone nago byari bibi cyane kuko umwana ubu ngubu asigaye yibohora hari n'ababyeyi bashoboye no kumuherekeza aba yagiye gushaka niyo mirimo aribohora kanarengera akubwiye yuko yagiye gushaka akazi hari akazi yagiye gukora hari ikibazo kibirimo nubwo yakugeraho saka aha nk'ibyo byatera rero hari umubyeyi utarabyumvaga akazi k'ijoro gute biterwa nyine uzi ko umwana wawe afite akazi save uzi yuko rero wenda yagiye mu bacuti ariko kera nibabyumvaga ibyo by'akazi k'ijoro uhitu ujenerariza urakura umucurakura urakura ariko natwe nyine twaje kumvisha uwo muntu ukiri mu rukundo ni urukundo kuko hari ibintu ubundi bidahinduka amazi yahozeho ntabwo amazi ya kera n'amazi y'ubu ntabwo amazi ya kera yari umweru ngo ubu ngubu abe yarabaye umutuku urukundo ni urukundo ni ibintu bihoraho ahubwo abantu nibo bagize gute nibo bahinduka kuko icyambere buriya n'itegeko Kristo abantu uramusura agasigara gusotora uravuga se ari nigerega ubu ngubu kugeza ubu ngubu hari igihe ubutifuza abashyitsi uvuga ati se nibaza n'izi ntebe ndabahera se mu yesorori ndagira gute udukomplekse twinshi kandi tunumvikana none se nyine wa mungana umuntu araje muhereye muri plastike akubona wasohotse warimbye ni kibazo uva niyo mpamvu rero nyine iyo mico yagiye icika nyine urumva urukundo ntabwo ari uko rwashize ahubwo ibitwara amafaranga byabaye byinshi kuruta nyine ibisaba amafaranga byabaye byinshi ugasanga nyine uwo mwanya wo kujya gusura abantu wo kugira gute wabuze kandi atari ukubera urwango n'urukundo kugira ngo twongere dusubire kuri rwa rukundo rwa kera tubwo tugende duhige kashi none oya ni nako bimeze amafaranga yabaye inuza iyo udafite amafaranga ni muhuza ntabwo bikunda udafite icyagufitaho njye rero ni azagire umuntu nkundira kuko mfite amafaranga uwo ntazaba nkunda kuko yashize nawe aragenda aba bose tumenyane yuko nago nifite mfite amafaranga uwo mwana azaba uzankunda erega nawe ye dodo unkunde kuko nari udushyimbo twanjye uzaye tujya mu mubare w'abantu bafite imodoka bafite inzu urumva atangira kumenyana n'abantu bafite ubutwa urumva utangira bari buvugana nabo ubu ngubu musaba serivisi akabanza akagira gute akakureba akakumanuka akakuva ku mutwe akakugeza ku ntozi yabona bidahura akavuga ati iriya nkubise usingiye kuyiteza ejo wagafata akabona kwandikira akamesaje ngo yego ndakubonye ngo yewe ga kandi oya ntabwo njyewe nabishyigikira bana n'abantu bose mu mahoro
yewe hari ibintu maze iminsi ndeba nkitegereza nkabona umuntu akibaza umuntu ntiyago tujye tuvugisha ukuri umuntu tuvuga nk'urugero mbese uri mu buzima bwa bundi bwa bundi sibyo umenyana nyine na babandi muri bwo oya oya nyine uri muri bwa buzima ewani kugira ngo nabana babone kaunga yo kurya ni danje ni da uri mwije oya reka mbabwire mwirenganya abantu mwirenganya abantu ni kwisiteye uretse uri muri bwa buzima kugira ngo umwana abone kaunga yo kurya ni kwa kundi kwiyicyuye sibyo ufite umuvandimwe ufite icuti ni irabizi neza bon nta nubwo ishora kubina guheruka mu myaka ingahe noneho kandi wafite ukwameze kandi wafite ukwameze noneho wazamara kugafata agatangira akabaza amakuru ese runaka agatangira nibwo atangiye kuguhamaga kandi mbere yumvaga amakuru yawe yuko ubuzima bumeze nabi wafite ukwameze ati nigeze nakoherereza byibuze n'ibyo 200,000 byibuze ngo ujye guhahira abana ariko yumvishe ngo Odile yaguze inzu agatangira kubaza amakuru yawe yumvishe ngo Odile yaguze imodoka agatangira kubaza amakuru yawe agatangira kukwihamagara ariko ntabwo ari bose nyine nanjye ndi ntabwo ari bose ariko barahari bari anafite ibya mirenge pe ako ugasanga inshuti ze n'abantu baciye bugufi nanjye n'ubufite akumva ko azagendana nabo mu rwego rwe izo ngeri zose kuri iyi si zirahari ni iyi si yavaho akazi indi nshyashya ngira ngo hari no mu bamarayika Oya, ntabwo bibaye. Bamanukanye na Satani. Yabo ngabo bamanukanye na Satani ubu baraziri. Ariko tujye tuvugisha ukuri ntitukagendere mu ntozi tuvugisha ukuri. Dusoza rero ngabi. Dusoza rero ngiyewe numvaga twagira urukundo. Kuko ni naryo tegeko Kristo yadusigiye hari ahantu havuga ngo nihakagire undi mwenda mugirirana atari urukundo biri muri Mariko 12 umurongo wa 30 haleluya nta wundi mwenda tugomba kugirirana usibye urukundo Imana ibidufashe ntabwo twabyishoboye kandi ngo rukundo ntabwo uzarugirira kuri telefone ugomba kujya no kugira mu mugenzi wawe ugafata umwanya ukajya kumusura uba abantu benshi usigaye nge numvaga twakongereye urukundo abantu bakongereye urukundo ikindi cya kabiri twongera tukasurana tukamenyana kuko umwana wanjye nahura n'umwana w'uwo mukuze wanjye hari igihe cyangwa se umukuzine hari igihe twazashiduka twisanze aje kunyereka umukwe ngasanga bafitanye isano nkabura n'uko mbihagarika akenshi mujya mwumva ngo abana ngo bari ngo bashiki babo ngo bagize ngo kunuku bagashiduka abana teranye inda bakabura ukuntu ababyeyi babigarura noneho hari ikintu njyewe maze iminsi ndeba nkitegereza nkabona ndareba njyewe iyo ngeze ahantu bari gushyingura mita nibaza eske njyewe noneho byaba n'abahehe bamanutse ubu ngubu umuntu nibura uriya muntu baramusuye ugasanga umuntu ngo yararwaye amaze umwaka mu bitaro nta muntu wamugezeho nta muntu nibura wanamwoherereje mbese abakagombye kubikora ni babandi bo ku ruhande hafi ariko uwakure kandi yaranabimenye akajya ahora avuga nzajya yezu ariko yakumva ngo kwa runaka bagize ibyago akamanuka ari n'isano niwe waririmbye ngo niba ukunda umuntu bimubwire niba se unamwanga ngo mubabarire ngo kuko ejo hahora ari ejo iyo ndirimbo nawe araririmba ngo niba ukunda umuntu bimubwire right now
niburuno ejo nago hajya hagera nyine umuntu ahora panga ngo reka ngo nisuganye ngo nzajya ngo kureba ngo runaka ugasanga hajemo ikindi kibazo y'amafaranga ari kujya kumusurisha urayakoresheje kandi wakagombye no kumushyira n'igihumbi n'igihumbi singombwa cyangwa sukagenda no kubaregana presence yawe yego noneho rero hari indirimbo bajye ijya ngewe kubwanye mfashe yo mu gitabo cyo gushimisha imana ku bakristo babyemera ya 271 ariko ku gitero cyanyuma haravuga ngo Yesu data buja nzamukorera na cogora ngwiza ubuntu n'urukunda mfitiye maze imirimo yo mwisi ajya maninyirangiza azamamagara ngeze mu ijuru ese umurimo wakozanye ku isi niba n'urukundo rutarufite uzabasha gukora iki kandi itegeko ry'Imana risumba yandi n'urukundo muri Mariko ibice 12 umurongo waho wa 30 ngo nta kindi Kristo yadusigiye kitari urukundo amen muvugira amen amen turabishimiye rero turabakunda mudushyigikire kongere dukundane dusubirane mudukunde nese nimutadukunda bizagenda gute mugomba kuzikunda tuzibutura oya ariko ibintu nabantu mugomba rero kudukunda nanjye nimugaritegeko ariko oya nabaritegeko ubishoboye kuko nabo wategeka umuntu kugukunda umwami abashoboze umwami abashoboze kudukunda yego turabakunda cha